nongiye kubasuza nongiye kubaramutsa nongiye kubifuriza kugubwa neza aho muri hose bari mu Rwanda no hanze yarwo epuye uyu munsi rero nongiye kugira amahirwe yo guhura n'inshuti yanjye yitwa Alexandre numwe mu bahanzi babahanga mu gucuranga gitara ariko nanone bafite ubumuga bwo kutabona ariko nawe bakaba bafite n'ubushobozi bwo gukora umuziki Alexandre Denko meze gute brother meze neza cyane bashima imana cyane rwose haleluya umeze neza amina amina so tonzo ubuzima banza ngo yarabuhinduye ariko yarakweretse umuryango w'umuziki utazasubira inyuma biri kugenda biza gake gake ya umuziki wo ntago sinteze gusubira inyuma pe n'ikimenyimenyi wasohoye indirimbo ya kabiri ya gatatu ni ya gatatu ya kabiri kukoranye na Tonzi oya zose ni ya gatatu indirimbo zose ni ya gatatu donc ya mbere ni lyrics ebyirizo ziri video usohoye indirimbo ya gatatu ukoranye na Tonzi mu mezi angahe hajya mu mazi igihe kingana gute ni ukuvuga ngo hashize amezi nk'ane hari je pense ya kabiri isohotse Tonzi rero niwe ufinansa izo ndirimbo so umuziki bimeze bite wamaze kumenyera umuziki ndi kumenyera gake gake ariko ndanawumenyereye gusa ahubwo iyi kariyeri turi gukora yo gusohora indirimbo biri kuza gake gake ndi kugenda menyera deje ndi muzima zi kuba eshatu ejo bundi ya kane zaba yasohotse nta kibazo abantu bari kubyakira gute Alexandre abantu bari kwishima cyane indirimbo yasohotse ejo gusa ntago iramenyekana neza ariko bari kugenda bareba gake gakeya nkamenya neza ko n'iki kiganiro cyacu turi kugirana nibakireba cyane kinini cyane so ubwa mbere tuganira wambwiye ko Tonzi yagufashije nibyo ako kiragiye wenda navuga ngo wari utaramenyera wari utarabone uko ibintu bimeze epuye uyu munsi ubona atara kujugunya ahantu bikomeye wigumira mu gisope oya nuvuga ngo ikariyeri ndimo yo gukora indirimbo zisohotse zanjye noneho ntago n'ubundi bimboza gukora igisope nuko tugifite ikibazo cya covid akundi nivamo ibisope nzajya mbikora kandi n'ubundi ngo mbe muri kariyeri cyane rwose bivuze ko Tonzi icyo yakoze yakabije inzozi zawe cyane Tonzi tubanye neza ikariyeri tubirimo neza so yo muganiriye yo maze gusohora indirimbo akubwira gute Alexandre Tonzi yishimira ibikorwa nkora kuko atabyishimira ntabwo nakora iya mbere nka finance ya kabiri nka finance n'iyo ya gatatu kandi tubanye neza yambwiye ko ntabwo tuzahagarara ntaguhagarara kurimo indirimbo ya gatatu yitwa gute indirimbo ya gatatu yitwa Nyiramutemba Nshyushyu ababonye ya kabiri yitwa Urukundo barayishimye cyane ariko iya gatatu noneho ni hatari ya gatatu ni hatari nziza so Nyiramutemba Nshyushyu uririmbamo iki bien sûr urumva ko ari izina ry'umukobwa ni umukobwa witwa Nyiramutemba Nshyushyu iyo ndirimbo igizwe n'amagambo meza cyane y'urukundo mba ntaka mukobwa wo mu Rwanda umunyarwandakazi ufite imico myiza ubupfura bwe rwose ni nk'uko nguko navuga ngo akenshi umuhanzi hari ijya ahimba agendeye ku marangamutima ye agendeye ku byamubayeho nk'iminsi waba warabonye muri Nyiramutemba Nshyushyu Nyiramutemba Nshyushyu igihe n'igihe yaza namubona ariko ntago bihuye n'iyi ndirimbo nise Nyiramutemba Nshyushyu si ujye umushaka Alexandre ujye uvuga uti wenda nzongera nshaka ko umugore igihe nikigera inkono ihira igihe urabiteganya wowe ibyo ntacyo mbivuzeho ni ukubiririmba gusa ndagufashe gusa iyo turirimba ntabwo ari twe tuba twiririmbira rubanda abakunzi bacu abakunzi b'umuziki nk'iyo Nyiramutemba Nshyushyu yacurangwa mu birori mu bukwe hehe se wishimye karirimbo keza cyane so ni indirimbo y'urukundo kandi umusponsor wawe cyangwa se ugufasha yiririmbira gospel n'umuntu wo muri gospel ntajya kubwira atari ko wazaje muri gospel oya Tonzi rero Tonzi ateye ukwe ndanamushima kuba we yiririmbira gospel ariko agafinansa umuntu urimba secular music ibyo byonyine ni ikintu kinini cyane kigaragaza ko azi kureba kure donc Tonzi icyo yakoze yampaye uburenganzira ushoboye kuririmba iki
umuziki yego arimera ko nkuze ariko se uzaririmba indirimbo zi nta kumbwira ngo ririmbe zi no ampa ubwisanzure kuririmba ibindimo nago sponda ziririmba ariko nko nabivuze 80% zizaba ari secular 20% ari indirimbo zahimbe w'Imana niko nabivuga. So hagati aho ngaho rero ufite uburenganzira bwo gukora icyo ushaka kandi waranabuhawe na Tonzi ukoze indirimbo ya gatatu iyo zimaze kurenga eshatu rero buryo umuntu aba yanagiye ubundi target yawe mu muziki ni iyi? Ah, target ni ndende ni na nyinshi ntabwo ari target imwe ariko wenda mbikubiye hamwe muri rusange ni ugukora umuziki mpuzamahanga. Eh muziki uri international rwose kuko ntabwo nshaka gukora umuziki uguma mu Rwanda gusa. Ibyo bivuze ko tuzagura umuziki tuzajya gukora ibitaramo hirya no hino ku isi hazashoboka. Zashoboka. Indirimbo yakozwe nande? Indirimbo yakozwe n'umu producer witwa Camarade. Video yakozwe n'uwitwa Eliel Hando. Hando cyangwa se Sando byose barabimwita numwe mu producer cyangwa se mu video directors bakomeye hano mu Rwanda. Turi busoze rero uyituririmbiraho umaze kuyidusobanurira umaze kutuganiriza byinshi kuko byifashe mu iminsi ubushize twe twanaganiriye ku buzima buhagaze muri COVID umbwira ko wizigamiye nta kibazo ufite niyo mpamvu ntigeze nshaka kubikubazaho ko zinanakubonye umeze neza ubuhatawe rero umurya w'inanga ntawe nta yindi nkusaba kundirimbira nkubitanyira mutemba shyushyu abantu bayumve bumve ko buririmba abana bibya ari live. Yego rwose. Nyiramutemba nshyushyu wigasabo igitego mu bakobwa bose bo ku isi ubupfura n'imico yawe ntamakemwa urukundo nkunda cyane amashanyarazi yes my darling I love you so much j'ai déjà déclaré tu es mon soleil la musique de la vie rugori rwera ujuranga urangaza niwirata uritaka gukundira ingeso zawe niwirata gukundira imico yawe ntamakemwa amatagira gitereka nacyo mvuze yes my darling I love you so much j'ai déjà déclaré tu es mon soleil la musique de ma vie rugori rwera ujuranga urangaza uritaka niwirata yes my darling I love you so much j'ai déjà déclaré tu es mon soleil la musique de ma vie rugori rwera uranga urangaza niwirata uritaka merci. Merci beaucoup. Et puis bitumye ngira ikibazo Alexandre. Indirimbo yanditse
ryari yingiyi bon bien sûr ndirimbo yo tumaze ubundi gukora indirimbo donc ni étape par étape tumaze gukora indirimbo ya kabiri imaze gusohoka naje ntangira gutegura indi ya gatatu ubu rero navuga ko nari maze amezi nka biri nyanditse eh tugira uburyo tujyana muri studio audio eh audio yari maze yego rwose ndebye ubugicuranga kuri gitari kiri nshyashya ndavuga indirimbo kiri nshyashya ukayicuranga kuri gitari gutya navuga yuko wanzara yandikiye kuri gitari bon hoya nje ni ibisanzwe kuko nko mu gitariste indirimbo yaba nshyashya cyangwa yo na curanga ishaje nje nsanzwe kuvuza gitari ni ibintu byanje ntaga ari ibintu niga agakira uko yonza kuba nazanye piano none ko yigucurangira ukumva kumva biryoshye kurusha nyina mutemba shushu rero waririmbaga ni nacyo kibazo cya nyuma nshaka kukubaza ni nk'uwuhe mukobwa ni nkande wumvisha ukavuga uti wasanga hari ari nk'umwana w'umukobwa mwiza wumvishe nk'amateka cyaki ubwo tukangakore ka nyina mutemba shushu Bon, nyira mutemba shyushu usanzwe ni izina naryiza ubundi yari umukobwa w'umwami Rwabugiri kera. Eh kamemo yari uyimu nyarwanda kazi mwiza cyane kweri. Wanyoye inka. Yari nyine nyira mutemba shyushu. Eh ntabura mwiyumvisha. So ngaye yari igitego. Yake ngaye ngoko rero na Alexandre Renko numwe mu ba nyamuziki. Bafite umugabo kutabona ariko nanone bafite n'ubushobozi bwo gukora umuziki bacuranga neza ibicurangisho bitandukanye by'umuziki aba gitari aba piano ni umuhanga by the way ino ni ndimbe ya gatatu cyo ugomba gukora agenda kuri YouTube channel ye yitwa Alexandre Renko sibyo yego mbona nitwa Alexandre Renko rekambabwira ko Renko baryandika ribagora Alexandre nyine ni Alexandre nk'igifaransa hanyuma Renko ni R ndende E N C O Renko. Okay, Alexandre Renko, ugende mukore subscribe kugira mujye mubona ibihangano bye. Epi mukore like, mukore share. Ahasigaye mumuhe n'ibitekerezo wenda zaririmbira indi zina ritari nyine mutemba shyushyu n'irindi kandi none n'uryoherwa ubimubwire ko indimba ari nziza. Ako ni butanaryohewe unamubwira uti hano wakosora gutya bikagenda neza. Akundi byagenda ni uko nguko mukaba mumuteye inkunga so ngayo nguko rero na Alexandre Renko Alexandre wakoze cyane kuza mwakoze cyane muri yambi okay mani gumugisha twese mwakoze cyane okay.